Allo? Allo? Ariko deri, kuki inkuba igiye gukubita tubanza kubona imirabyo? Ni ukubera ko amaso ari imbere y'amatwi. Ariko deri, reka nkubaze, uwagwa miliyoni 20 utandukane na chéri wawe, wabyemera? Wambaye ifuso ugatwara mu Waje sinakutwara. Allo? Allo? Ariko Gakwe. Yes. Nabonye uriya mu chéri wawe ari umuturage we. Hanyuma se wowe uri leta? Ibya ka kavuna muheto ka kajwi noneho nabivumbuye sha. Ejo bundi navuze ibya Eric na Claude mu ntera amabuye. Urimo satanisha. Ariko ikintu namaze kumenya ni uko kiriya kirimo arima mwirirwa muforowinga ngo ni ka kajwi. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Amazina yacyo nyakuri bacyita Eric Ndagijimana. Dore kivuka hariya hakurya mu Kamenge, munsi yo kwa Sibomana. Ni mu gitagingi iyi video tugiye nyine. Toka aho kumeze nk'ikigo ry'ibiti byawe. Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho bibaha power.